makuru n'ibitangazamakuru none ariko turushaho kuyasesengura cyo bahantu umuntu atibwiriza no kwishyura ibyo asabwa muri uwo muryango mukuru no Burundi nabonye hari amadeni ngo Rwanda rwagiye ru ese Kongo yahise yishyurayo nayo iracyafite ibibazo Kongo ariko nta nubwo yiyumva mu East Africa kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu kuri Primo Media Rwanda mu ivuriro Ever Life nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankoraho riraka n'abahanga pe nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivuriro Ever Life ndarigana baramfasha icyo kibazo kirakemuka nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngubu n'umuziba nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye kuba mwagana ivuriro Ever Life bakabafasha murakoze cyane ivuriro Ever Life rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza nuko aho wabuherereye hose ku isi imiti yakugeraho cyane ko bakorana na DHL mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu zose igwingira ry'igitsina indwara nk'umwijima diabete amara igifu asima abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga Ever Life icyizere cy'ubuzima twongeye kubasuhuza turabifuriza kugira ibihe byiza abadukurikiye kuri Primo Media Rwanda turi kuwa mbere kuri 20 z'ukwa gatanu kwa 2024 tugiye kugaruka ku makuru yavuzwe none Rashid yego weekend yari meze neza se weekend yari amahoro nubwo twari twiteguye ko uyu munsi dushobora kubona konje mu gihe Arsenal yaba yatwaye igikombe ndangira byanze bantu bicho ari mugaye Arsenal byagenze bite Arsenal yaratsinze ariko gutsinda kwa bintu byari bihagije yego meruka uyo na Man City bari mu yarangiye Man City gitwaye twara bine bikurikirana mu gabe kuki se abanyarwanda bari kubona konje kubera Arsenal se yoye ko ari umufatanya bikorwa ukomeye w'igihugu Nishafatanye ikorwa bose iyo bagize icyo bageraho tubona ko. Yes, hariya kubera imyaka 20. Aya. Yewe yewe yewe. Nyine abantu bibazaga tubuni n'igitwara kigara abantu bararyama. Kubera bamenyereye abafana ba Arsenal. Hari umunyamakuru witwa Clarisse wa B&B. Nabonye kuri Twitter yashyizeho umuntu wiyahuye kubera ko Arsenal itatwaye igikombe. Ya ariko hari abantu benshi bamaze kubona. Hariho na video. Eh hariho abantu benshi bari bamaze kubimenyera ko itashobora ko amahirwe yo kugitwara ari make. Ya wo ngubo nyine se. Ibintu by'imikino se. Buri ibintu bikurura amarangamutima bikunze kutankundira nyine kubana nabyo. Wowe ufite ikintu kwawe witereye. Biriya byabye by'insengero na kwizera n'imyemerere ibyo bijyanye n'imipira n'abahanzi n'iki. Hari igihe mba mbona bishobora gukurura amarangamutima bigatuma bikujyana ha nko kuri iyo video nabonye. Kuyahura byo ni ikindi kuyahura se umuntu ari mu biro ni ntibigeze wumva umuntu ni harya ni muri Uganda abantu bateye igisasa ahantu abantu bari kuri 2010 mu gikombe cy'isi biri ha bintu hari giye mbona atari sawa cyane so Rashi yego kandidatire yawe byaranze ariko abandi bo bakomeje gushyikiriza komisiyo izava umwuka w'amatora nk'uko twabivuze ubu mu matora Frank Habineza yatanze kandidatire ituzuye ku mwanya wa perezida hanyuma Diane Shima Rwigara avuga ko kuba amaze igihe kirekire atavuga atanagaragara atari uko yari yicaye yagiranye ikiganiro rwose kirambuye na BBC arabwira ati ndahari ngenda cyahari ndiyamamaza hanyuma ubwo nawe ashobora kuba ari umwe mu bo tuzabona kuri komisiyo y'amatora kuko ni ukuva ku itariki 17 kugera kuri 30 batanga kandidatire Mr. Tumaze kuvaho ya hanyuma turareba n'abashaka kuba abakandida bigenga uko byabo byagenze Israel yahise ihakana ako kanya kuba ariyo yagize uruhare mu rupfu rwa perezida Ibrahim Raisi wa Irani Sadati yitwa Sadati okay Ibrahim Raisi hanyuma ICC na isohora impapuro zo guta muri yombi abantu barimo aya ntabwo yazisohoye ishaka kuzisohora kuvuga ngo umushinjacyaha yahaye abacamanza ibimenyetso ashingiraho abasaba ko izo mpapuro zasohoka birasaba ko Karim Khan yemeza abacamanza ko ibimenyetso afite bihagije kugira ngo izo zisohorwe ntabwo zirasohorwa Netanyahu nayo wavuga garanti wa ministri w'ingabo wa Israheli
na Yahya Anwar umuyobozi wa politiki wa Hamas kimwe n'abandi bayobozi ba Hamas n'ibyo muri make hanze y'Rwanda havuzwe amakuru menshi muri weekend abantu bumvise byakudeta ejo saa 10 n'iminota ingahe z'igitondo yazindukiye iragombe gombe kuri bya Perezida adakoreramo Palais des Nations no ku rugo rwa Vital Kamerhe kimwe no kubashaga no kujya kwa Jean-Pierre Bemba no kwa Simon Judith ministre w'intebe turaza kubigarukaho byose mu makuru arambuye ya mukanya ariko Rashid hari umufatanye bikorwa witwa Spitec ngira ngo ari hano yageze kuri studio byaribyo byose wabanza ukamwakira katugira icyo tugeza mu bijyanye na nikorana buhanga hanyuma tukaza kuza muri aya makuru ku buryo burambuye yego akoze cyane kare nijoro nkuko rumaze kubivuga reka tubanze twakire umufatanye bikorwa w'isesengura makuru ni Muragwa Espoir umushoramari mu kigo bita Spitec gikora ibijyanye n'ikorana buhanga Espoir muraho neza muri Spitec na mahoro na mahoro rwose abantu rero hano hanze ngira ngo ubu ibikoresho by'ikoranabuhanga ni bimwe mu bintu bigenda bishakishwa rimwe kumva ngo byabuze ubundi birahari muri Spitec ho bimeze gute oya birahari cyane n'abakiriya baraboneka watubwira nyine ni izi products zihari uka muri make kuvuga nuko zimeze n'ibiciro uko bihagaze nuko abantu bazibona ubundi muri Spitec ni imashini n'amaccessoire yazo imashini no kuvuga laptops desktops n'amaccessoires yazo amaccessoires no kuvuga amadiskedi ubwo ni amadiske imigozi ama keyboard ama screen camera n'ibindi nk'ibyo byose bijyanye nabyo ya hari gihe umuntu avuga muri iki gihe ngo bibazo mu nyanja ngo bahutse ngo ibintu bya ikoranabuhanga byarabuze ku isoko bihagaze gute ibiciro abundi ku isoko ho imashini ziraboneka amaccessoires araboneka ku kigero cy'iminsi 3 imashini bayakugezeho tubaye tutayifite ya abakunzi bisesengura makuru abarikurikirana buri munsi bakwifuza kubona cyangwa gutunga ibikoresho bakuye muri Spitec hari umwihariko mugira mukorohereza abakiriya kubona ibyo bintu wenda umuntu akishyura mu byiciro cyangwa umuntu akaba afite nk'ikintu gishaje akakizana mukamuguranira bihagaze bita ubundi nk'uko nabivuze maintenance irakorwa ushobora kuzana imashini wowe ukeka ko yarangiye ariko nyuma ya maintenance ikaba ishobora kuba ari imashini nziza ubwo ni uburyo bwa mbere bwo kuyikorera maintenance uburyo bwa kabiri ushobora kuvuga ati wenda mfite i5 nkeneye i7 twe turayisigarana tukaguhereza i7 noneho ukongera amafaranga bitewe nyine n'ingano yayo ubwo ni uburyo bwa kabiri uburyo bwa gatatu rero ni ukwishyura mu matranche cyangwa se mu byiciro nk'uko babivugaga ibyo nabyo birakorwa birakorwa rwose nta kibazo yes Spitec ni mu mujyi imbere yo kwa makuza urarangira neza umuntu yagusanga utange na nimero zawe uvuge n'uburyo ushobora kuganira n'abantu ibintu byanyine ikoranabuhanga wabagira inama wabitunga neza okay Spitec ni mu mujyi amfase no kwa makuza munsi gato ya parking ya Beka hasi iyo nyubako hasi hari inyubako hari abantu bacuruza ibintu bya Made in Rwanda noneho twebwe turi hejuru yabo ugeze munsi gato ya Beka uhita ubona icyapa cya Spitec cyangwa se ugahamagara kuri 07 83 62 54 8 turagufasha rwose nta kibazo yes ubwo rero ngira ngo abari bafite ibibazo ku bijyanye n'ibikoresho by'ikoranabuhanga telefone computer kamera n'ibindi byose bijyanye n'ikoranabuhanga bumvise ko igisubizo ari muri Spitec rero n'umwe mu bafatanya bikorwa b'ikiganiro cy'isesengura makuru twakiriye kuri uyu munsi uzagenda twakira n'abandi bagiye basobanurira ibyo mwifuza kumenya no gutunga byose nawe ufite igitekerezo cy'umuntu twakwakirira cyangwa ibibazo twakubariza washyira igitekerezo cyawe muri comment kigahabwa agaciro murakoze cyane bwana Espoir murakoze nawe modoka y'iki gihe ntago ari ya modoka bamena amavuta gusa ngo bahindure filitire bibe birangiye oya ni modoka zifite ubundi buryo zikorerwa maintenance modoka bahindura amavuta ya moteri nyuma y'amavuta ya moteri hari indi miti ikoreshwa nayo mukoza muri moteri mbere yuko igihe nk'igihe runaka umena amavuta uhindura amavuta kuko amavuta yose agiye mu modoka ntagashiramo iyo bamena haragenda yuma agafunga mu buyunguruzo burimo imbere hakazagera igihe uko gihindura amavuta ya moteri wowe uziko uri gukora maintenance neza ariko ya mavuta adasirikira neza muri moteri ngo akora akazi kayo
kuko hari imiti yagenwe igomba kuzagisukuramo mu gihe runaka. Iyo utayikoresha irangirika. Hari imiti yagenwe mu koza amashampoma yazo. Amashampoma y'imodoka y'iki gihe nayo ajya agira uburyo aziba agafunga akajyamo imyanda. Iyo utajya ukoresha ya miti ngo iziburemo imbere bigera igihe bigafunga shampoma bikazana resistance muri fonctionnement ya moteri, moteri na bikangirika kandi umena uhindura ya mavuta. Hari imiti bashyira mu matanka ya za essence mu buryo bwo gukora maintenance ya injector yayo. Nayo nubwo waba uhindura amavuta neza uhindura n'amafilter ariko hari igihe kigera moteri igahagarara. Kubera ko za systeme zishinzwe kwinjizamo mazutu zarangiritse zo nta maintenance zibona, wowe nubwo ukora maintenance ya moteri bisanzwe ariko nabwo ukajya kubona ukabona moteri ihagaze. Ugasanga hari impamvu nyinshi zituma wari ufite imodoka nshya igasaza imburagihe. Cyangwa ikagira ibibazo bituma itinda muri garage ikagorana kuyikora. Ariko biturutse ku kuba utarigeze umenya ya modoka uko bayimaintaininga byuzuye. Icyo gihe rero umuntu yaje atugana, ikintu cya mbere tumufasha, ikintu cya mbere tumusobanurira, ni ukubanza kumenya neza uko iyo modoka yitabwaho, uko ikoreshwa, ari nabyo akenshi biba bikubiye muri twa dutabo inganda zisohora ziba zakoze, kugira ngo aho imodoka yaba iri hose ku isi uyitunze wese amenye uko ayitaho, kuko imodoka ni igikoresho kigomba gukora igihe kinini kandi igakorera ahantu hariho hose bitewe n'uwayiguze. Duhere amakuru yacu kuri uyu mwuka w'amatora. Yes, duhere amakuru ku ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije. Ishyaka ritavuga rumwe ni riri ku butegetsi rya RPF Inkotanyi, naryo kuri uyu wa mbere ryagombaga gushyikiriza kandidatire za perezida wa komisiyo y'igihugu y'amatora Oda Gasinzigwa ku biro bya komisiyo. Yes, ubuzi ko iri shyaka ryo ni rimwe mu mashyaka rukumbi ryemeje gutanga umukandida ku mwanya w'umukuru w'igihugu, rikanatanga abakandida ku mwanya w'abadepite. Frank Habineza rero ku gicamunsi cyo kuri uyu wa mbere nibwo yajyanye kandidatire. Yes, kandidatire agombaga gutwara, urumva aho biba bitandukaniye. Kuri perezida w'ishyaka ajyana ahahandi umukandida w'igenga ajyana za mpapuro 600 z'abantu bamusinyiye. Yego. Bisimbuzwa icyangombwa cy'ishyaka ko ributanzeho umukandida. Yego. Ni kimwe rero mu byo yasabwaga, ariko mu byangombwa yabuzemo bibiri Dr. Frank Habineza, birimo icyemezo kigaragaza ko yaretse ubundi bwenegihugu. Kubera ko wiyamamariza uyu mwanya w'umukuru w'igihugu agomba kuba ari umunyarwanda ufite ubwenegihugu bw'inkomoko, akareka n'ubundi bwenegihugu yari afite. Yego, waba ufite ubundi ukabureka. Uraburika. Ukazana n'icyangombwa kigaragaza ko waburetse. Icyo ni kimwe mu byo yabuze. None se icyo yari yatanze ubushize cyataye garanti? Kandi ntabwo iyi ngingo y'itegeko yigeze ivugururwa ngo tubimenye. Oya, ingingo ya 99 y'itegeko nshinga ntabwo yigeze ivugururwa. Nyine ndi kukubaza. Icyo ni icya mbere, buretse tutarajya tubanze tuvuga ibyo yavuze hanyuma turebe kimwe ku kindi. Icya kabiri yavuze ngo ni ibaruwa yandikiwe komisiyo y'amatora isaba kuba umukandida. Aho ngaho niho nawe rero wari ugeze uti umuntu ufite experience kusubwambiriye mu ntabwo ari ubwa mbere rwose. Kandi Frank ni umudepite. Frank bivuze ngo asobanukiwe icyo iryo tegeko rigenga amatora, n'itegeko nshinga rivuga ku matora. Umva, itegeko rigenga amatora bararivuguruye ejo bundi. Yego. Kuvuga ngo nta gihe cyari gishize aricishijemo amaso. Yego. Yagakwiye kuba abizi. Agomba kuba ari n'umwe mu bo iryo tegeko ryanyuze imbere. Yego. Nakibaza gute Frank ajyanye ibintu bituzuye hariya. Ni ugusuzugura, ni ukwirengagiza, ni iki? Kuko yasobanuye ko icyemezo kigaragaza ko yaretse ubwenegihugu yumvaga atari ngombwa, kuko mu 2017 yaretse ubwo yari afite bwa Suwede ubwo yari agiye kwiyamamaza, bityo ko yumvaga atari ngombwa kongera kuzana icyo cyemezo. Icyo ntabwo ari cyo, icyo gisubizo ntabwo ari cyo, ntabwo ari cyo, kuko ntabwo n'ubundi yafashe dosiye. Niba itegeko ritarahindutse nawe wihindura ibyo wakurikije icyo gihe, kandi nta nubwo yafashe dosiye yatanze 2017 ngo abari yaterura kuko yafashe ibintu bishyashya. Icyo cyo ntabwo ari cyo nyakubahwa Frank. Ikindi ku ibaruwa yasobanuye iki? Ibaruwa ndabona nta kintu yayivuzeho. Protokole kwa Frank kutangiranye ibibazo.
ahangaha abantu nyine baba batangiye kunyuzamo ijisho ntabwo bari sawa tangiranye ibibazo rwose ntabwo bari sawa rwose ariko ikiza kuko nk'iyi baruwa ibaruwa yandikiwe komisiyo isaba kuba umukandida nyakubaho Rashid nkwandikiye ibaruwa ngusaba akazi nkwandikiye ibaruwa nta mirongo mike rwose wabonye ibaruwa ya Eugene yegura oya ntabwo nayibonye ese bite by'ubundi biderinye ni mirongo ibiri bigeze ibya mushuti wanjye bari kandi muri libo yararangiye ejo ngira ngo tuzabaza prosegije twabaza yego ushinjacyane so urumva rero ibaruwa yandikiye komisiyo ibyo ari byo byose iyo ushaka ikintu gusa ikiza ibi bibuze ntabwo ari ibintu bigoye kandi n'iminsi iracyahari aracyafite iminsi 10 ariko nyine urumva nuba kuko kuba ari uguha akazi komisiyo iki ntabwo ari ugutangira neza imbere y'abakiriya bawe harya n'abakiriya cyangwa n'abagutora abarwanashyaka cyangwa bifuza kuzagushaka hamaze ariko ikiza ibi bibuze ni ibintu afite ubushobozi we afite kuko urumva 2017 icyo yari yagitanze iyo byose kiracyahari gusa we avuga ati numvaga atari ngombwa kuko 2017 nari nakiberetse ariko 2017 yari Kalisa Mbanda professeur ubu ngubu oya nubwo yaba ari udagasinzigwa ubwo yaba ari we nyakwigendera imana wiruko ridashira yego ntabwo bavuga ngo ubushize ngo narakiguhaye byangombwa bigomba kuba biri updated ahubwo kuko iki cyangombwa ubundi komisiyo iverifiye nyuma kuki yagiye kukimubaza nuko yari isanzwe isuka bufite iverifiye nyuma ubundi komisiyo urayibiha ikagenda ikicara ikaverifiye none se wari uzi ko yicara ikarota se ko ufite ubwene gihugu biragenda nyine ikajya gukinga ko ariko komisiyo nayo se iverifiye nyuma urayibiha nyine ikagenda ikiga dosiye none se ntabwo uzi ko itangaza urutonde rw'agateganyo n'urutonde rwa burundu ku rw'agateganyo rero ushobora kuburaho yego ukazaboneka ku rwa burundu ukagira ibyikosora ukazaboneka wasanga nimo natekereza ko niba amatora y'abadepite n'ay'abasenateri n'ay'umukuru w'igihugu yarahujwe bashobora kuba bari kwihutisha simbizi oya biragenda ikicara ikaverifiya ikazasohora urutonde wowe ntuze ikakubwira impamvu igihe ushaka iki cyangombwa kizana kuko wiguhama iminsi ibiri yo kuba waregera n'urukiko buriya niyo mpamvu ubona utanga dosiye ebyiri ziri orijinali yego imwe ugumana n'indi ushyikiriza komisiyo kugira ngo imwe wagumanye izaba ikimenyetso komisiyo nikubwira ngo iki ngiki ntabwo wakiduhaye uzaba uyifite uvuga ati hano se mwayitsinye mwayitsinye mwe ntawe mwasigaranye bakushyiriraho resebusiyo ukayigumana n'orojinali rero n'uhari ubundi nyine bagiye kuverifiye kuki kuri Frank bahise ako kanya baverifiye dogiteri komisiyo hano yahabwa interiviyo komisiyo hano rwose umunekano yahabwa interiviyo koki wenda kwibaruwaho birumvikana nayo yazanye kandi iyo baruwa igomba ariko ku cyemezo cy'intuza sinzi impamvu komisiyo yahise yinjira muri dosiye ako kanya ubwo nyine Frank agenda byandika ariko nibaruwa isufi yo kumuterera kashe reka tuyite ya resebusiyo kuri ibyo yari ajyanye komisiyo ikagenda igashyira muri tiriwari ikazasuzuma nibaruwa bakakubwira bati mbere yuko cyangwa se tumaze gutangaza urutonde rw'agateganyo wowe impamvu tutagushyizeho dore ibyo niyo ariko zaba ari sikandari niyo ariko zaba ari sikandari kurenza ibi ngibi gusohora urutonde perezida ariko ibi nabyo ntabwo ibi ariko ibi nabyo niba wa mugani numva neza ibyo uri kumbwira ntabwo ibi nabyo ari byo komisiyo yakoze yari gufata dosiye ikabanza ikazijyana ikazazisuzuma kuko iki cy'ubwenegihugu sinzi kuko abantu bose bahita bababwira ati kutazanye niba ari uko yari muzi niba ari iki ubwo titire y'ikiganiro iraza kuba itiriwe isuzuma komisiyo yose reka twikomereze reka dukomereze kuri Diane Shima Rwigara uyu nguyu abantu baramuzi ariko si ubundi Shima Rwigara abantu baramuzi ariko bamenye cyane 2017 ubwo yatangazaga ko agiye kwiyamamaza nta bandi bantu bari bamuzi muri politiki nawe avuga ko yakoraga ibintu bijyanye na finance n'icungamutungo ariko banamumenye nyuma y'urupfu rwose ubundi nibwo izina ryatangiye kuvugwa cyane izina ryatangiye kuvugwa cyane ahita ninjira muri politiki yaganiriye na BBC rero ni ukuvuga ngo yatanze kandidatire barayanga bavuga ko yakoresheje abantu bamusinyiye muri ba bantu 600 bituzuye harimo n'abantu bapfuye azanye imbona yabo
nyuma baza kumufunga ku byaha byo kunyereza imisoro n'iki ariko aza gufungurwa hari iyo ubwo ibretse gato yego utarajya kuri ibyo byaha tugarutse ku byaha bijyanye n'amatora simbizi gushaka imikono mihimbano byo ntabwo ari icyaha bashobora kugukurikiranaho none se hari ubwo bigeze nicyo nibwo nyine nicyo nanyo ndikubaza yabikurikiranwe ibintu ntabwo bikurikiranwe ibintu bya politique kuko urumva inyandiko mpimbano y'ubwayo ni icyaha mu mategeko nicyo gye 2017 yari icyaha mu mategeko komisiyo yemeje ko ari inyandiko mpimbano ariko nta rukiko rwigeze umuhamya icyaha cyari cyo cyose cyari inyandiko rwakimukurikiranyeho se nibura gusa hana no kukimuhamya oya ku byaha yarakurikiranyeho byari bya politiki kuko ibintu bya politiki hari igihe urukiko cyangwa ubushinja cyaha bwaho bwaranze kururu cyangwa kuko urumva kirani cyaha cya rubanda yarakoreye public inyandiko mpimbano si ngombwa ko umuntu ajya kureka ubushinja cyaha bwaho bwagomba guhita bwiyangaje ubugenza cyaha ntabwo rero bwiyangaje ibi byaha ushobora kuba ugihamwe n'urukiko ubundi habaho intuza ibyaha biri ibihano principal ni ugufungwa no gucibwa amahazabu ariko hano kiriya cyaha iyo tuguhamye bashobora gushyiraho n'ikindi gihano umuziro bakaba bakuziriza kongera gutora cyangwa gutorwa mu gihe runaka ubwo ndashaka kumva ko ako ataragasubyo muri mu gukora politike k'uyu mwari oya kugeza aka kanya ni umwere kugeza aka kanya arabyemerewe byose ubwo ni ugutegereza ko azabona ibyangombwa nibyo rero na BBC amaje ati ubushize barakwemereye bite ubu ngubu ufite ikihe cyizere ati n'ubushize banyangiye ufite icyizere kuba ari bunyemerere ati ubyemera niwe ufata umwanzuro ati n'uyu mwuga atari kumva uwo mfite icyizere gusa BBC ntabwo ngeze yavuze ati nkunda politike kuva kera kandi ni amahirwe menshi gukora icyo ukunda bamaze guhuriramo n'ibibazo byinshi bamaze bati se urupfu rwa papa wawe n'urwo rwabo rwaratumye winjira muri politike ati narayikunda gato nibyo birimo ati nabyo birimo kugira ngo ugeze atangaza aho bigeze mu gushaka ibyangombwa n'umunsi yaba azajyaniraho iyi kandidatire bisa ukuntu sohora inkuru igice kandi tukaba tuzabona iyindi Diane Rwigara umukandida ushobora kuzaba wigenga ariwe mutegarugori waba ubayeho mu mateka y'u Rwanda kuko uriya wundi wigeze kwiyamamaza muri 2023 yego umwe senateri mukaba Mukabaramba Arivera we yari yatanzwe n'ishyaka rya PPC nyuma n'ubwaje gukuramo kandidatire nta mpungenge ufite se ko kandidatire yawe izongera kwangwa yavuze ko ntazo ati n'ubushize nari nzi ko bazayemera kuko nashyizemo imbaraga nyinshi ngo yemerwe nagerageje kuzuza ibisabwa byose nako nari nanabirengeje uretse yuko nyine byarangiye itemewe ayo ni amagambo ye ati kuba ko hari icyahindutse buriya tuzabimenya tuzabireba abagenga urubuga rwa politiki nibo bazi niba ari icyo bazahindura ushobora kwibaza rero tubundi Diane gahunda ye ni iyihe ibyo avuga zageze ku banyarwanda ni ibiki avuga ati ni imibereho myiza ati ibiryo ku isahani bigomba kuba bihari mbabura zake hose ati iterambere nibyo rirahara tutambuka mu mujyi ukabona isuku ukabona ama etage atari ko abantu mu mufuka rigiye nta kintu kirimo nimo navuga ibyo wabwiye ati njyewe nzaharanira ko ubukungu busaranganywa iyo ntuzi ijya kumera nk'iya perezida w'u Burundi ndayishimiye si ubyibuka ariwe yavugaga ndumva byenda gusa nawe yavugaga ibintu nk'ibyo avuga tugomba gutunga ifaranga ku mufuka wawe nawe rero ati abantu bagomba kurya icyo kintu cya mbere ubukungu bugasaranganywa tukareka kujya mu mifuka y'abantu bamwe reka we tuzamugarukaho igihe cyo gutanga kandidatire kintu kiba kigeze nawe ubwo tuzamugarukaho kimwe n'uko iya Frank Habineza tuzongera tukabigarukaho kuko urumva hari ibyo agomba gukosora ibyo ari byo byose we ariko biroroshye n'ejo yabizana sivuze se ko ibaruwa ifite gutakaza ubwenegihugu ntabwo bwongera kujya kugutakaza kwandika n'ibaruwa n'ubundi ari kuyandikira yes ni uko ari protokole z'ishyaka hanyuma PSD nayo yatanze kandidatire ku mwanya w'abadepite kuko yo izashyigikira umukandida wa FPR ku mwanya wa perezida wa repubulika ntabwo kandi tugomba gutanga ni urutonde ruriho 66 bazahagararira iri shyaka riharanira imibereho myiza 14 babuze 14 babuze ubundi komisiyo yemera 80 birashoboka simbizi ni 29 b'abagore kandidatire rero yatanzwe na Dr. Ngabitsinze Jean Chrysostome ni umunyamabanga mukuru wa PSD
akaba yagaragaje ko mu bazagarisha karimo abagore 29 bizeye ko bazongera kugirwa icyizere cyo gutorwa bakajya guhagararira abaturage. Imyanya se 3-4 ibifite. Ntabwo igirenga 5 baraho ngaho. Nubundi PSD yo yo ubizi nubundi ko mu badepite bo batabura kugira n'imyanya muri gouvernement. Yes na PL nabo bari batanze kwa gatanu n'umugoroba baratanze abayo niyo mashyaka uba wizeye. Ni shaka rikuru PSD ngira ngo harya ntibimaze nka 33. Si 91 se kimwe nandi yose. 33. Ni mu mashyaka makuru rwose. Ugeze kumva uburyo ngo Voivode Senateur Uwizeyimana ngo yashatse kurijyamo nyine bagitangira yego ngo asumye ntuza yayarareba aravuga ati ngiri n'ibyo saka ngo umuntu amujye mu mutwe arambwira ati have temereye umudere n'indo by'abanyagitarama buri kujya he kumbe no igitarama ninde nyine Voivode ndakwirebera ibitekerezo bya nyapolitike kurenza aho bakomoka yego gukomeza nayo rero ni kimwe na PL na PL aye niyo mashaka yo abayizeye imyanya ko byagenda kose gusa PL yo muri guverinoma biragorana twari twabonye muri impanda ya president Kagame ko yigeze kugira umwanya PL umwe muri guverinoma inyasiyene nyirarukundo aba state minister muri ministere utegetse ariko ntiyatindamo nawe ahitaje janwe gukora muri primatire avuye mu nteko ishinga amategeko singa ba abaminisitiri bo muri PL bo bakunda kugorana ariko PSD yarabahorana ariko PL umenya ba ntibumve ko ndi kuryibasira umenya ifite abantu basobanukiwe politike kandi b'abanyamahane PL gute twera inyasiyene se naganiriye n'abantu bavuga muri PL n'ubu mu minsi ishize nko ku cyumweru cyashize kitari iki hari umuntu wo muri PL twaganiriye waheriye kera muri za 91 ajya numva arakarishye umusaza nawe twese guhurira muri PL umenya bakarishye Nibisanzwe. Cyuko numvise hagira ngo simbizi. Bagabanya imyanya, PL igabana inteko, ukurikije nyine uko bimeze. PSD nayo Sena iba ari yayo. PSD ariko ikagera nyine nako gakoryo ko kugera muri guverinoma. Oya ifite n'abantu urumva ifite biruta, ukagira ngo abitsinze. Yego. Ya. Ukomeye. Gusa ariko imyanya nayo ni mikeya mu nteko. Gusa ntabwo wavuga ngo ni mikeya ushobora gusanga mu bagore wenda barimo abandi bantu bayo se imbera kuri bite bo bazatanga ryaje ndaza kubaza umushuti wawe bose bari banemeza urutonde bari bemeza kuko urumva pe twiza tujyana ihuye bagiye mu by'ubukangurambaga bw'abantuza n'inama y'abantu babo ari maze kujya ahantu henshi ariko nkeka bate barangiza gukora inama zabo mu gihugu hose kuzemeza abakandida ushobora kuba bakiri muri izo procedure ariko still baracyafite iminsi da nabo 10 icumi kuko we numvaga avuga ati ntabwo turemeza niba tuzatanga umukandida ku mwanya w'umukuru w'igihugu kuko urumva nawe mukabunane niwe mwemeza ku mukandida w'umwanya w'umukuru w'igihugu ubwo ku budepite nawe bizaba bibaye nka Frank bizaba bigeze urumva n'imibare myinshi baba bagomba kubanza kubara ya ngibyo abakandida bigenga rero ku mwanya w'abadepite bo bakomeje gushyikiriza kandidatire zabo iyi komisiyo no gutanga umusanzu mu kunoza ngo ibisanzwe bikorwa n'abadepite n'ibyo bashyize imbere hari uwitwa Dusingizimana Jean Nepomuseni ushobora kuba umukandida nyuma yo gutanga kandidatire we yagaragaje ko byavuye mu rukundo akunda igihugu bise simwe bya politike nyine itegeko ryemera ko abakandida bigenga binjira mu nteko ishinga amategeko ari uko babonye bitwabigarutseho 5% amatora ibintu bikunze kugaragara ko ari akazi katoroshye niko umunyamakuru yakomeje yandika hari undi witwa rero uyu mu uvandimwe ngo asoje kwiga nibwo agisoza muri yerekana mu bijyanye na development studies ariko tubwira umva nta byo ndi kubona ariko icyo yaba asoje cyose ku myaka 21 yashobora kujyayo nta nubwo amashuri asabwa abantu bamenye ku myanya yose yabamurizwa Ndejuru Emmanuel wo mu karere ka Kirehe agaragaje ko yifuza kuziyamamaza ku badepite matora ndetse yashyikirije komisiyo y'amatora kandidatire ye nubwo mu byo afite harimo hatarimo ibaruwa isaba ku mukandida urumva kirahura na cya kindi cya Frank yagaragaje nubwo iyo baruwa atari yabonye ko ari ingenzi cyane mu bisabwa abakandida agiye gushaka uko yashyikiriza neke asanzwe akora ubucuruzi yavuze ko natorwa azita ku bibazo bibangamira abacuruzi umudepite wigenga aba mu kineje ariko hari ibyo ubona ukabona ni ntuza tu ukabona n'iki ukabona ubusese uyu mugabo hari n'undi witwa Edsam Salim
we n'ubushize yari yamamaje yigenga ubundi kandidatire yarayitanze ariko aba bantu batanga izo kandidatire ba simbizi bajye bibuka ikintu Rashidi ubushize watubwiye kandi kinateganyijwe mu mategeko bijyanye no kuba gusimbura uramutse utakiri ku mwanya nabo yatorwa nje mbivugira nkaho akoze kubera wigenga kubera iki se ariko naguhaye urugero abayoboke b'idini ya Islam bose bamutoye mu Rwanda yego ntabwo aho umudepite wigenga Nunezi bwo abo bantu barenga 400,000 yego ku muntu umwe none se Rashidi wari uzi ko wowe tuzabona abantu 8 bashaka kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu uko ibintu bigenda bihinduka nicyo cyagerwaho ku mwanya w'umukuru w'igihugu ho birumvikana Rashidi rega nicyo cyagerwaho cy'umudepite wigenga muri politiki ibintu bigenda bihinduka kuki nta cyizere ufite umudepite wigenga Bazgotane None se bazabikuye ko na mudepite wigenga dukeneye niba mwitegeko birimo bikabita bitazaba ntabwo wakumira abantu ntabwo wakumira abantu so na mizima rero no kwiyamiza na mizima ubundi kukibaho cyaro urucantegera shi ntabwo nducantege tuvuga ibintu uko bigaragara bihari uko bigaragara indese ndewe ako iri amyanyura yizi fata na mudepite 53 53 ufate FPL bo Fata FPR kuri ngewe itegerezwa kugira ubwiganze nka moteri ya guverinoma noneho FPR ibigomba guhamu nari ya mashaka yandi ari muri koalisi mu mutaka wacu tugira amashaka 11 mu Rwanda abantu babyumve neza usibye PSMR kuri na Green Party na Green Party na PDU uno mwaka yego andi ubwo hasigaye angahe hasigaye 8 oya na PSD ariko izatanga abadepite eh na PSD na PR eh na PR 5 amashaka 5 avuye hasigaye 6 hasigaye 6 6 FPR ati muri 6 ubwo na 5 ubwo FPR yo yego irahari ayo 5 yandi ari buze yego yose arage nyuma ya FPR kandi FPR ibigomba kuzayahamu nibura ikageramo buri mudepite akazamo mugabo ni 4 hatari bonetse we nanagira babiri bitewe n'uko gahunda zimeze urumva itegeko mu Rwanda ntabwo ryakwemera ko FPR ijya mu yonyine kandi ifite koalisiyo y'abagenzi bayo oya n'ubundi gusaranganya ubutegetsi itegeko nshinga ubwo abantu barazana n'izo PSD zizane na PR zane na Green Party zane n'urugero niba yatowe niyo mbera kuri zane ubwo na PD niba yariyemeje kuva muri koalisiyo nuko hari icyo yizeye ko ugomba kubona imyanya nuko yicaye ku ijambo rya koalisiyo nayo nuko yizeye ubwo ukajya kuzanamo ngo urigenge wowe ngo uri none aya sha biragoye kandi kindi Frank Habineza yirutse kubivuga ati kwiyamamazanya na FPR biragoye ati kuko FPR mu munyarwanda wese yumvise ahita yivuza no guhagarika genocide yakorewe abatutsi ati rero wowe kuba wagira ikindi kintu uvuga biragoye kana yuhuza rega n'iterambere igihugu kigeze yes n'ibikorwa yakoze umukandida wigenga yes gushinga isaka nimugerageze nimugerageze isaka ntibyoroshye kandi wa mwana ufite akayihayiho dusingize imana nimugerageze wewe nawe bavandimwe urumva reka nk'iyo urebye muri ano mashyaka yes ntonde ntabwo turatangira kuzibona za PSD za P ariko buri uzara urebe n'urusohoka uzajya kureba nk'umuntu umazemo igihe mu ishyaka umuzi uzamuje kuri 5 ba mbere umazemo igihe nko muri PS tumaze tuno muntu muri 5 ba mbere njye nzana buri zina buri zina hari uryo zakubwira atazi muri PSD cyangwa muri PR kandi amazemo igihe yitabira inama za buri gihe ariko izina azagira akubwira ati izina ko nta na rimwe nari bona muntu amaye PS ubwo wakaba ari nk'umuntu umaze imyaka 30 muri PSD cyangwa PR ariko wakaza izina riri ku rutonde ahubwo yatira izina ndabona ntariza ndabizoroha nowe kuvuga ngo noneho ugiye kuza ngo wigenga sha biragoye tukiri mu Rwanda hari umugabo witwa Habimana Samuel yicuye muri Zimbabwe noneho ikintu gitangaje abantu umuntu wagiye kumwica agiye yambaye masike yiyoberanyije aragenda ngo mu nzu harimo amafaranga uyu Habimana Samuel ngo bamwica imbere y'umuryango w'umugore n'abana bareba umugabo ngo nta kindi kintu yatwaye mu nzu usibye CCTV za kamera zo mu nzu gusa bindi byose arabireka kandi ngo harimo amadolari mu nzu ariko ngo yarayihoreye
uyu mugabo rero nje ntabwo nari muzi ariko nagiye nsoma bamwe bavuga ngo ni umwe mu bantu bakusanyaga imisanzu ya FDLR bakavuga ko bimwe mu byo bashobora kuba barapfuye na bagenzi be ngo ariko yakusanyije iyo misanzu kugira ngo ashyikirize aho yagombaga kugera ingarukira yikubira nibyo nabashoye gusoma ni makuru banditse kimwe mu nyamakuru byigamiye ku batavuga numwe no gutegetse bw'u Rwanda kitwa Review Mail whatever cyanditse ko ngo iraswa rye rishobora kuba ryahuzwa na leta y'u Rwanda gese abantu bose bapfuye batavuga numwe no gutegetse n'icyo ni imvugo isanzwe bituma na leta y'u Rwanda gusa nta perereza riraba ni igihugu cya Zimbabwe abapolisi cyangwa iki nta kintu baratangaza ku rupfu rwa Habimana Samuel yaramaze igihe atuye muri Zimbabwe yageze ngo avuye muri Congo muri 1996 ngira ngo nibwo yagiye yego ese nibyo ngibyo gusa muri Zimbabwe Zimbabwe, Zambia, Malawi, biri abihugu abanyarwanda benshi. Ariko Zimbabwe ho nubwa mbere twumvise umuntu uguye. Birimo abanyarwanda benshi bamwe bivugwa ko bagiye bagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi bakambukira muri Congo bagakomeza bakisanga hariya bamwe muri bo bakabona fita akaboko gakomeye mu bucuruzi bw'ibyo bihugu. Ya hari interview hari ikiganiro na James Kabare bigeze kugira na bari kuvuga ko hari abari ubatuye bana biga bigeze gute ngako ya usaba kwegerwa nyine na hari na ambassador wa Rwanda rugira amandi muri Zambia werutse kubona ko werutse kumukurayo nawe werutse gukora ikiganiro kuri YouTube channel avuga amagambo atarashimishije bamwe yego nabibonye ngo nabanibwe ariko we yagaragazaga ko ngo abanyarwanda baba muri Zambia benshi bamaze araba guhindura imyumvire yego arabavuga rumwe n'ubutegetsi buri mu Rwanda ikindi bakaba ari abakozi kurenza bene igihugu we yishimiraga ko ibintu bimaze guhinduka bavugaga ko abariyo benshi arabatavuga rumwe n'ubutegetsi bw'igihugu ko iyo shusho itakiriho hanyuma ariko hari n'undi ambasaderi yitwaga Jean Claude niko bisanzwe yari muri Malawi yahoze ari intuza muri Minafet niba ari akiriyo simbyibuka niwe mperuka ariyo ubu rero amandini aherutse gukurwa ya ngibyo reka tujye ku makuru yavuzwe uyu munsi havuzwe urupfu rwa perezida wa Irani Rashidi Raisi yego arya muri Sadate eh Isiraheli yahise yakana urupfu rw'uyu mugabo hari amashusho nagiye mbona kuri X yiri wacici amafoto yiri wacicikana navuganye n'umunyamakuru ukorera televiziyo y'igihugu ya Azerbaijan ndimo mubaza kuko uyu perezida yapfuye arimo ajya kufungura dam urugomero ruhuriyeho n'ibihugu byombi Azerbaijan na Iran nk'ibihugu bituranye kandi by'inshuti arahambira ati natwe kugeza ubu turacyari confused ati ntabwo turamenye ibijya mbere ati namase muri Azerbaijan ibintu murabona ari bisanzwe murabona nta cyahindutse arambwira ati modi hari muri politique ntabwo ari isanzwe ati birumvikana nk'umuntu wari utugendereye akagira ikibazo hari mu nzira ariko Irani ba Isiraheli na Amerika bahise batangira gushyirwa mu majwi cyo abantu benshi bake expectingaga ni nkuko ubu ngubu wabura Putin cyangwa Putin akaba ngo yagize ikibazo ni nkuko wa mu tetsi we nawe yapfuye bakabishyira kuri Putin urumva Israel rero yita ivuga tri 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 ya ni urupfu ubundi zari indege eshatu ebyiri zose nta kibazo zagize yari irimo perezida w'igihugu minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'abandi abarinda umukuru w'igihugu nibo bayiguyemo n'abandi bantu bari kumwe mu pilote batigeze batangazwa bantu nyine bati ni 13 bapfiye ngira cyane 13 yes kuko ngewe ejo mfana rebaga makuru saa 5 kuri France 24 bakavuga rakantu karaho ngo kuri nta kintu basoma nk'itangazo bati indege yari itwaye umukuru w'igihugu ushobora kuba yagize ikibazo atari ko kubera ikirere kitameze neza baracyashakisha gutyo bahita bigira muri Congo inkuru gusa igenda ikura nyuma gusa ikiriho ngo cyari ikirere ariko bikavugwa ko ari indege ishaje mu bwoko bwa Bell 212 ntabwo bishoboka ubwoko bumwe na ya ndege yahiritse umujeneral uburaga ingabo muri Kenya ntabwo bishoboka gute bidashoboka rero Irani ni igihugu giteye imbere gikataje kuri technology uretse ko wowe na bagenzi bawe bo muri Amerika no mu burengerazuba mudakunda kubivuga oya Irani ndayemera ntabwo bishoboka ko iki gihugu cyaba perezida ari kugenda muri iyi ndege ntabwo bibaho none se kuvuga ngo ni indege idateye imbere amplis itwara perezida ibyo bintu ni propaganda z'abanyamerika n'abagenzi babo kandi amakuru ava muri Irani avuga ko
n'ubundi kibazo bagifitanye na Amerika kubera ibihano yafatiwe byo kutagura ntabwo president yagura hagura indege ndebe ibihano ibihumbi 20 nabafatiye uburusi uwambwira ngo Putin yabura indege kuri ese uburusi wabugereranya na Iran none se Iran si inshuti y'uburusi ni inshuti yabo none se uburusi bwafatiye ibihano buhaye indege Iran bwabiki cyo bi Iran ishobora kubitara yifuje gakomeza njye bareka nkubwire noneho akandi kantu nabonye hari ibintu bita leza leza ubwo ni iki leza nani sinzi ko nabigusobanura mu kinyarwanda cyangwa nizamuri yego yego urumuri rushobora kuba rumurika rugaca nko muri computer ukayitobora rugaburuka muri rakamera ushobora kurubona cyangwa nturubone voilà bikekwa rero ko ari rwo ngo bano bavandimwe babo bicishije magufuri akaba ngo ari narwo bashobora kuba bifashishije mu guturitsa indege y'uyu mugabo kandi hari foto nabonye ntabwo nzi ntabwo narebye authenticity yayo hari foto nabonye yuko yabanje gushya mbere yo kugwa n'ubundi ikibazo uyu mugabo niwe wabufitanye ikibazo na Israel na Amerika cyangwa ikibazo gifitwe na Ayatollah kuko n'ubundi uyu nguyu ntacyo yakora muri Iran ariko nyine none se wa mugabo muri Iran Qasem Soleimani general kuki ari we wabaye targeted Qasem Soleimani kuki badatagitinga Khamenei bagatagitinga Qasem Soleimani uriya yari umuyobozi urumva Iran igira imisirikare bibiri igira igisirikare cy'igihugu ikagira n'undi mutwe wihariye ngushinzwe kurinda intwari za revolution yego Qasem ari bo abantu bafite bijeri n'igihugu mu gukora intwaro za kirimbuzi mu kujya kurwana muri Yemen mu kujya kurwana muri Syria hose nibo abantu burebye bafite imbaraga ni nayo umutwe Ahmedinejad yagiye muri abo bantu ngo bashinzwe gukora izo ntwaro avuye ku president Qasem Soleimani rero yari umunyabwenge cyangwa umucabwenge yego yego gukora ibyo bintu kuba bari bamwishe cyari ikintuza cyari yari insinzi ku banzi ba Iran kuvuga rero ariko no kwica perezida w'igihugu reka twakuvuga ngo twakwemeza ko uretse ko niyo kwagenyeza oya ni nkuru zose ndavuga ko Al Jazeera ubwayo yanditse killed na za BBC ntabwo yanditse died in a crash accident whatever ni killed niko nje niko kantu kambere nashakaga kubona muri mitwe y'abira binyamakuru niko nahise mbona ntabwo ari ibintu byoroshye ko perezida w'igihugu yapfira mu ndege sinako sinabambira upfire mu ndege ndabyemera ariko ntabwo byoroshye ntabwo ari ibintu bisanzwe perezida nk'uyu wa Iran man none se ikibazo buriyerega abantu benshi ntabwo baramenye ko Iran ari igihugu abantu benshi baracyumva Iran bakayifata nka bino bihugu byose byo mu burengerazuba bwo hagati Iran ntabwo ya Iran ni Iran mu burengerazuba bwo hagati ifite ijambo ryayo ihagazeho ntabwo ari igihugu Iran ni igihugu kiremereye ntabwo ari igihugu kirimo amamashyi n'ibindi byose ni igihugu kiremereye ukunda rero kumbwira ngo Ayatollah uti kuki badatagiti Ayatollah kumubona biragoye bari umva sa rugenda akorera hanze nta narumwe ariko harya cyagiye papa ntiyamusuye oya ntabwo babonanye ndi babonanye babonanye na president babonanye n'umwana w'abasuni umuyobozi w'ikirenga wa Iran kumubona biragoye bura rero nkunda buri gihe uyu uri kumbwira ngo abayobozi ura mu perezida ura Ayatollah ukunda kumbwira ngo abanyafurika ngo ntabwo bigenga ngo bashyirwaho ngo ntabwo batatira niba hari perezida washyizweho ni uri Ayatollah ajya kuba perezida wa Iran muri 2019 yego yaratuye mu Bufaransa Bufaransa bufitanye na za Amerika na arazanwa aterekwaho ahita bigaranzwa bahira kumwamisha ndahego ndashimye ko yabikoze bigakunda kuki ku banyafurika bidakunda ndabyibuka kubigaranzura inyungu zabo zose ahita ibyo yari I think ushobora no kureba kuko nge ntabwo mfata Islam nk'idini oya Islam nyifata nk'umuco irenze idini kuri nge w'Islam kuko abantu ba Isilamu ni abantu uzabona bafite ubumwe bumeze ukuntu ku buryo kugambanira bagenzi babo biba ari ibintu ubwo ndi kuvuga ntereye ku mamuko muri biriya bihugu byabo ntabwo ndi kuvuga muri ibi ngibi byabo ari abanyayirani ntabwo ari abarabu ni abaperisi ye ni abaperisi ariko nabo nyine bano ni abasilamu ni abasilamu bo bwoko bw'abasilamu bashinya ye ari gihe rero ndeba nkabona umuntu nk'uwo nguwo kuba yakumva ko bene wabo akwiye kubarwanira ishyaka nubwo yapfa bishobora koroha kurenza aba baperezida ahubwo bikanajyana wa mugani n'amateka y'igihugu ubwami bw'abaperise turabuzi none babaye na
Ampire hari ukuntu rata amateka nyine yisubiramo igihugu cyabaye Ampire reba nka Turiki Turiki ni igihugu abantu batana kinisha nubwo ari igihugu kiraho kukubwira hano Turiki ya buriya nifatiye runini bira bihugu byose byabara ubuturanye yego kuko nibo bakoze turikira kora turikira kora Turikiya nta kintu yimporta ahubwo iri export ukwibaza rero wa mugani ako kantu ko kuba barabaye na Ampire oya ni kuvuga ngo igihugu cyabaye Ampire ibihanganje niko ngo bavuga ngo nta babaye burugumestre buri koti voilà ibyo rero wasanga cyangwa kintu bavuga ko abanyafrika bashobora kuba boroshye nanone kuko Ampire zacu bagiye bazideshije ya Egypt nka Ampire Mali yabasungiye takite cyari ikintu kinini cyane Ampire Kongo rwa runtu runini cyane ariko ku rudeshire ukagenda bamwuba none se nyine kuki abo bantu barahuvuye bajya handi kuba ari bihanganye kera nyine tugarutse Turkiya ubuhanganye bwawe bwaragarutse muri Erdogan urubibo aravuga ijambo karimona ko ari Erdogan muri Iran bakavuga ukabona ko ari peut-être ko no muri Mali Colonel Asimigo itashobora kongera guhuza na baba AS bagenzi bawe bagakumakuma bakagenda bacomeka ntawamenya twari hano rero uyu mu president akadutegereze turebe yamaze gusimburwa ari vice president ngo matora itegeko nshinga ryawe rivuga ko bagomba kuyategura mu minsi 50 yego turabikomeza bizagenda ariko Iran muri no bashizeho iminsi 5 y'icyunamo hari nibindi bihugu byaje bishyiraho icyunamo mu bihugu byabyo by'inshuti mu rwego hari nk'abo banabanye bashyize iminsi 3 abandi bashyiraho gutyo rero no myaka Iran hoye nibibazo eh yashegeshwe ariko nyine umuntu uca mu bikomeye akenshi arakomera oye nibibazo tumvikana na Amerika ni ikibazo nyine indege zose zagiye zigwisha aba president kuva muri 40 hari nabonye ari bibazo ari bigo n'ubundi byabaga bifitanye ibibazo na za Amerika mu buryo bumwe cyangwa ubundi ibibaye no mu gihe Israel na Iran byari bimaze iminsi bifitanye turatuntu twari tumaze iminsi kandi kidi Israel di Amerika cyangwa kidi Amerika di Israel ICC ngo bite ICC Karim Khan umushinjacyaha mukuru w'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha ICC yagaragaje ko hari ibimenyetso bishoboka ko abayobozi ba Israel ministre w'ubanyi n'amahanga oya ministre w'ingabo na ministre w'intebe Benjamin Netanyahu baba baragikoze ibyaha byibasinye ku muntu n'ibyaha by'intambara ibyo birimo kwicisha abantu inzara kubabaza cyangwa se gukomeretsa bikomeye kwica ku bushake gutanga amabwiriza yo kugaba ibitero bigambiriwe ku basivile gutsemba biturutse ku kwicisha abasivile inzara gutoteza n'ibindi bikorwa bya kinyamanzu n'ibyaha avuga ko yakoze iperereza kuva muri 2021 ntabwo ari byo muri intambara y'ejo bundi n'abayobozi avuga rero we ko afite amashusho inyandiko n'amajwi yabishyikirije urukiko ngo rwige izo dosiye barebe ko basohora impapuro mpuzamahanga zo kubata muri yombi international arrest warrant n'abayobozi babiri n'abayobozi batandukanye ba Hamas barimo Yahya Anwar umuyobozi wa politiki wa Hamas ya n'undi witwa Mohamed Diab Ibrahim Al Masri ndetse na Ismail Hani yego na Ismail Hani ubwo rero ahangaha ubundi kirimo izi mpapuro zisohotse kuri aba bose abo Hamas bo bashobora no kwishyikiriza ISIS ISIS twebwe ibyo duharanira nta kibazo ngo tuburanisha ariko nabariya nabo bazi ikibazo rero ibi bintu bigiye kwigwaho ikibazo izi mpapuro zishobora zizasohoka nicyo abantu bari kwibaza nta influence y'ibihugu bikomeye ntabwo bishoboka kubera ko icya mbere tubivuze mu kanya ISIS ni Amerika Amerika ni Israel Amerika ntabwo ari umuntu washinye amasezerano y'i Roma ashyiraho urwarukiko na Israel December gusa nubwo Amerika yizeho hari ko rujyaho yego Amerika itangamo 65% bya bije ya ruriya rukiko Amerika na Israel muri iyi ntambara murabibona uko bihagaze bari kumwe gusa ariko ariko muri ibuka umugabo umudamu witwaga Fatou Bensouda umunyagambia wategeka wari umushinjacyaha mukuru wa ICC avuga ngo avuga ngo abasirikare ba Amerika bakoze ibyaha byose nyo ku muntu muri Afghanistan ashaka gusohora impapuro zo kuba to muri yombi kandi ariko erezuma ko ngewe ntabwo ibi ngibi mbinenga kuko niba na Karim Khan yarabonye ibyabaye kuri Fatou Bensouda akaba nawe avuga ati nubwo byamwe I don't care igihari kirahari nibibareba mwebwe dore ngizi nyane ariko niba ushobora gusohora impapuro zo guta muri yombi Vladimir Putin Vladimir the Tsar Vladimir ugomba gusohora no kurundi ruhande nawe ibyaha byarakozwe aha rero niho tugiye kureba ya double standard bwa buryarya ubuse uracyayikekeranya
Ucyakekeranye. Ubu hari umuntu ushobora kwihandagaza akicara kuri kamera ngo ari gusesengura akavuga ngo ndabizi yayisisi zafata Netanyahu. Mbwiza ukuri. Ariko kuzisohora ubwazo. Yego. Gusohora zino nyandiko ubwazo. Yego. Ari cyo biba bivuze. Bivuze ko buri wese ashobora n'ubundi uru rukiko rwagiyeho mu kwa 7/2022. Rujyaho kuko rufite umwihariko wo kuba urukiko ruhane byambuza amahanga ku bayobozi bakuru b'ibihugu badashobora kuburanishwa n'inkiko z'imbere mu byabo. Ubundi izindi nkiko zajyagaho rwari mu rukiko rwashyiriweho Yugoslavia ni inkiko bita ad hoc cyangwa urukiko rwashyiriweho u Rwanda ni inkiko zijyaho mu gihe runaka zinafite karangiza mandate oya zinafite abantu zigomba kuburanisha mandate yazo yarangiye zigafunga imiryango urwo ni urukiko ruhoraho rushobora kuburanisha umuntu wari we wese cyane oya ruvuga ko rushobora kuburanisha umuntu wari we wese ariko rwagiye mu myaka yashize rushinjwa bwa buryarya abanyafurika bavuga bati kubera iki kuva rwajya hora abanyafurika gusa ejo bundi nirwo rutangiye kuri Putin rushobora kuza kuri Netanyahu nibura rukaba balance y'abanyafurika nabo gatangira kuvuga ati rwa rukiko rushobora kuba rukora nta butabera bw'abantu don't expect abantu rumaze kuburanisha si umugabo Thomas Rubanga umunyekongo wa Tanzania na bantaganda umuprezida ariko ruvuga ko rwaburanishije ufite izina Rubagbab na yego na wa William Ruto harya na Kenya tabaye ku dossier byose barayitabye ariko kugeza 2014 yaravuga ati dossier yanyu tuyivuye yego baburanisha undi muntu rwashatse kuburanisha ni Omar El Bashir wa Sudan ajya muri Afrika y'Epfo ntibyakunda kwimufata bizana amagambo menshi urukiko rwategetse kwa mufata ariko abanyepolitiki banga ko afatwa ariko ejo muri rwagize influence rutuma Vladimir Putin atitaba atajya mu nama ya BRICS yagombaga muri Afrika y'Epfo kubera igitutu urumva rero niba Putin yarasibye inama kubera icyo gitutu ibagende ashobora no kuba yarasibye abone indege ye bishobora kuyiteza reza zikayiras gusa kuzisohora nubwo ministre w'abanyi n'amahanga wa Israel we yavuze ko ari agahumamunwa kwa izuma pro zasohoka kuri ni ukugereranya victime n'uwo mukoreye icyaha bagakomeza kwiyita victime ati baradusohora hamwe n'abantu n'abakobwa ba Hamas kweri ati bakadushyira ku rutonde rumwe tako ni agahumamunwa ya ngibyo rashi ntidusoje keretse niba hari handi twagenda tunyura ya kudeta za nshuti zawe musumari yego harya maraba balanga niwe wari wateguye biriya bintu ni umunyekongo abaga muri amerika aba muri amerika wari kapiteni muri FARDC ariko yego kongo nayo naje gusanga ari ibintu byawe bidasobanutse n'usura umugabo yagiye muri amerika abona ubwenegihugu aragaruka ajya mu gisirikare akuri gisirikare afite ubwenegihugu bwa Amerika. I think ko yakoze igisirikare mbere. Uriya mugabo ibibazo byatangiye muri 90 barahunga. Ise atanye na oya nyina arapfa ise ashaka kuni mugore ba bibazo bya politike barahunga bajya muri Afrika y'Epfo waza kuva muri Afrika y'Epfo ajya Buraya aza kuva i Buraya ajya muri Amerika. Buraya ni umukire. Yego. Nabuze mbona ububiko bwe bw'intwaro. Eh ni umukire afite abantu 8 umwe bari bazanye hariya. Ya yarafashwe. Yarafashwe. Ako se wowe uko wabibonye nta bintu byo muri Kongo theatre za Kisekedi nta bintu ntabwo bisobanutse ikintu cy'ambere ngiye ntasobanukiwe ni uburyo abantu bashobora kwinjira kuri la Palais de la Nation bafite ibibuno Palais de la Nation abantu babyumve ni presidence ariko itagikoreshwa yego ntigikoreshwa ariko bafite imbunda ariko iri garde bari abantu bari bamaze igihe muri Kongo nta muntu n'umwe bishe what is that ubutasi bwari bubizi ko bahari yego ni nacyo nangira ati nabo bazabafatira rimwe yego Tshisekedi rwose ngo yarabibaze neza aracunga movements zabo naho bateguriraga biriya bintu nabonye bahinjiye ubutasi bwa Kongo bwahabonye ngo bwasanze niba ari ikintu kikibunda kidasanzwe ko bakongomani kuko uriya mugabo ni umuzayirwa uzi ko yabikoraga anakamera biri guca live kuri Facebook ye ni umuzayirwa ya bintu rero abantu rero babyamaganye birimo Sade perezida wa Afrika Amerika nayo nabonye kuko harimo umunyamerika batatu harya ni batatu wo nabonye pasiporo ye n'umwe ambasaderi wa Trump ariko ngo yaje muri CIA uri aho umunyamerika cyane ashoboka ngo yaje muri CIA n'ambasaderi wa Amerika muri Congo ati byantunguye kubona harimo umunyamerika gusa leta ivuga ko nyine harimo abanyamahanga benshi mu karagatsiko k'abantu bagera muri 50 barimo umuntu abanyamahanga Jean-Luc Mélenchon yego utavuga rumwe n'ubutegetsi mu Faransa ejo muri yari n'umukandida yahise abigereka ku Rwanda ati mu Rwanda
Oya ariko byagorana ko mu gihe ibihugu bifitanye uyu mubano utameze neza wa mugano bambye ku musaraba hari icyaba n'amazi yaho yanduye umenye mpabihuza n'urwa. Ni kimwe nuko niyo umugore muri Kongo yahukanye abantu ashobora kuvuga ko biterwa n'amabuye. Kandi amabuye araho ngaho. Gusa leta ya Kongo yo nta kintu yigeze ivuga ishinjanye n'urwatangazo yayo no mu diskuru z'abategetsi. Ni ibikorwa nta nabwo babihuza na M23. Umuntu yabyita nk'ibikorwa by'iterabwoba byamaze amasaha abiri mu kerera rw'ejo. Umuntu wa mbere wabitangaje na ambasaderi w'Ubuyapani avuga ko ku rugo rwa Vitali Kamere ari kuvugira amasasu n'umugore we yatanze ubuhamya avuga ko uyu mugore wa Vitali Kamere avuga ko ari we washakaga kwica cyane. Hari umwe mu bafashwe rero witwa Yusuf yavuze ngo bagomba gutagetinga Vitali Kamere ministri Jean Pierre Bemba na w'ingabo n'uwintu bagakwica. Iyo ako n'ubundi urumva iyo wica umwe muri abo ngabo bari kuba bageze ku ntego ya ari kuri wa mugabo ufite abantu umunani kuzana umwana we muri biriya bintu akongo mane ni ukwiyahura muri yazo yibukwa nk'intwari. Umutegetsi wihindutse ntabwo yakwibuka. Umutegetsi wihindutse yakwibuka. Aya bavuga ati hari uwagerageje kujya kurwanya uhiri kuhirika iki ariko se abantu babazi imbaraga igihugu cyangwa perezida byaciye igikuru biriya ni ukwanda estimatinga kisekedi ni kwerekana umuntu wese azakwipimaho kwere ariko ahereza umako serivisi de renseignema zo zakoze zakoze n'ubwo nyine ya ubwo rero ni ibyo ngibyo muri Kongo ni intambara irakomeje hagati ya 20 n'isirikare cyane. Ariko numvaga bavuga ngo harabahungiye Braza. Oya ahubwo Braza haguye igisasu. Cyabano bagabo? Braza haguye igisasu kinakomeretsa abantu. Ariko iyi coup d'etat tuzayigarukaho di. Reka dushake aka documentaire tuzayigarukeho tuyihuza na coup d'etat zindi. Wavuga kuri uyu mugabo. Uyu mugabo muri 2011 yabonje kuba umudepite akiyamamaza ngo n'agashaka. Akiyamamaza kuba umudepite bahita bamuta muri yombi baramufunga Amerika igira uruhare kugira ngo bamufungure. Icyo gihe yashinjwaga gushaka kwica Perezida Joseph Kabila kuko ngo hari amafaranga yari yahawe n'umuntu urenze. Ariko urumva ko atari bishyashya rero ibyo. Ibyo ntabwo ari bishya. Ni umugabo yari afite na Urferina yabaye umunyekongo wa mbere watangiye ubucuruzi bw'imodoka muri Amerika. Uyu mugabo ukibaza ni wabonye buriya ububiko bw'intwaro amoko yose y'imbunda n'amadetonators n'akarakabido waje kukwereka abantu inyuma nta kibazo reka turebe ko tuza kukabona bagashyireho ba Alex. Ubu nitwagenda mwa katugende abantu gukomeza kugira ibihe byiza ya naho ku munsi w'ejo reka tubashimira abari badukurikiye ubwo tuzagaruka mu isesenguramakuru ku munsi w'ejo. Bye. Binyamakuru n'ibitangazamakuru none ariko tushaka kuyasesengura. Se abantu umuntu atibwiriza no kwishyura ibyo asabwa muri uwo muryango. N'u Burundi nabonye hari amadeni ngo Rwanda rwagiye ru. Ese Kongo yahise yishyurayo? Nayo iracyafite ibibazo Kongo ariko nta nubwo yiyumvamo East Africa. Kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatanu kuri Primo Media Rwanda.